Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Birwa nimunyumve, bihugu bya kure muntege amatwi. Uhoraho yampamagaye ntaravuka, nkiri mu nda ya mama, izina ryanjye yararivugaga. Umunwa wanjye yawugize nk'inkota ityaye, ankinga mu gacucu k'ikiganza cye, angira nk'umwambi utyaye, ampisha mu mutana we. Yarambwiye ati, uri umugaragu wanjye Israheli, ni wowe nzagaragarizamo ikuzo ryanjye. Ariko njye naribwiraga nti, naruhiye ubusa, mvumwa n'ibidafite akamaro. Nyamara Uhoraho ni we uzandenganura, igihembo nagiteguriwe iruhande rw'Imana yanjye. None ngaha Uhoraho yabyivugiye, we wandemeye kumubera umugaragu kuva nkiri mu nda ya mama, kugira ngo umugarurire Yakobo, mukorakoranyirize Israheli. Guhera ubu rero mfite ubutoni kuri Uhoraho, ububasha bwanjye bukaba ari Imana yanjye. Yarambwiye ati, gusubiranya imiryango ya Yakobo no kugarura abarokotse ba Israheli, ibyo ntibihagije ku mugaragu wanjye. Ahubwo nakugeneye kuba urumuri rw'amahanga, kugira ngo umukiro wanjye usakare kugera ku mpera z'isi. Iryo ni ijambo ry'Imana.